kuba buzima wigereranya n'abandi ntacyo bizagufasha uretse kuzakomereka ndetse uzarusha kubihirwa n'ubuzima nyamara mu buzima buriya habamo abakurenze ndetse n'abakuri hasi ni byiza rero ko wakishimira ibyo wagezeho uko wabipanze uzirebe wowe ubwawe maze utuze aho ntukwiye kuba uri aho wibona n'ubundi mu kurema ibihe witoze kumenya ibyawe kuko isi yuzuye ibirangaza byinshi ariko nanone ntibikwiye ko byaguhuma amaso wowe ureme uwo wifuza kuba we bizagufasha kurema ejo Muri turemejo yacu yo kuri uyu munsi kandi reka nkubwire ko ahari amahoro haba hari ituze ujye uvuga ukuri utuje kandi neza ujye wumva bose ntuzirengagije abaciye bugufi ndetse n'abadasobanukiwe kubera ko nabo bafite inkuru zabo bakubarira kandi baramutse bakubara inkuru zabo hari ibyo wakwiga amasomo y'ubuzima horaho ganira na bose we kuganira cyangwa se gushikirana n'abari hejuru kubera ko aribo ufite icyo kineyeho ahubwo ganira n'abaciye bugufi babandi badasobanukiwe nabo bafite inkuru zabo bakubarira kandi ari cyo zagufasha muri turemejo rero hano kuri radio lokal mu gihe muhanga ni umwanya mwiza kugezwaho na Viva Rwanda Initiative hanyuma rero twumva na muzika mbere yuko twumva uwo bita Jean de Dieu Ryamukuru nawe tuza kuba twumva mu ndirimbo yise inzozi ndetse ni na mbere yo kuba dutumishyira badutumye batandukanye mbona Canal Plus hamwe na Sakoteri imbere ishogwe reka tubanze twumva indirimbo y'umuhanzi bamwita GSB ni indirimbo yise ngo akarwa yifatanyijemo na Holy Fab